Yo, urabizi se? Yves amaze kugera ku mugambi we, Yves ari gushaka impamvu yakura Niyori mu cyaro. Ese guys, Nyambo we araza kumwemerera bajyane? Nyambo we araza kumwemerera abe yatuma Niyori bamujyana mu mujyi? Guys, birababaje. Tereza agiye kwemerera Niyori bamujyane mu mujyi. Tereza agiye kwemerera Niyori babe bamukura mu cyaro bamujyane mu mujyi. Ese Yves umupanga afite kuri Niyori kino gihe ni uwuhe? Ese Yves murabona ubu ngubu aka kanya ari gupanga iki? Guys, ni barwo bwa mbere ugeze hano kuri Venke Empire, muhaye ikaze. Ndagusaba kugira ngo bakora subscribe, ubundi dukomeze tujyane mu zindi benefits za filime yacu Ibanga. Ubu ngubu tuvugana ka Niyori kashobotse. Niyori ntabwo azi ikintu yakora. Niyori ntabwo azi imyanzuro arafata kugira ngo abe yumva ikintu kigiye gukora nimba ari kizima. Guys, Nyambo we bamaze kumugira akajiji, byararangiye. Nyambo bamaze kumuhijarika, byararangiye. Ese guys, Nyambo naza kumenya imigambi zo Yves afite ko atari imigambi mizima, Nyambo we azakorera iki Yves? Ese Yves we nibamara kumenya ibye byose bikajya hanze, Yves we azakorerwa iki? Guys, ntabwo tuzi ko Yves yongera kugaruka mu cyaro. Ntabwo tuzi ko Yves yamara guhemukira Niyori birenze byo kumuta mu mujyi akongera akagaruka mu cyaro. Guys, niba uri umunyamuryango, ndagusaba kugira ngo nuve hano kuri Venke Empire udatanze ibitekerezo byawe. Ndagusaba ngo niba uri umunyamuryango wa filime yacu Ibanga, ube watanga ibitekerezo byawe ukuntu yumva kuri filime yacu Ibanga. Nyambo we agiye guhara urukundo rwe. Nyambo agiye guhara umukunzi we. Ese guys, kubona Niyori nawe ari kugendera mu kigare kirenze, kubona Niyori nawe ari kugendera mu nzira zatazi, ese guys, murabona Niyori bino bintu bitazamuviramo amarira? Ese urabona Niyori bino bintu bizamuhira? Guys, rero niba uri umunyamuryango, ndagusaba kugira ngo batange ibitekerezo byawe, ubundi dukomeze tugendana mu zindi behind scenes zose za filime yacu Ibanga. Yves umugambi we yamaze kuwugeraho. Yves ubu tuvugana ari gukomveka Niyori uburyo yumvisha nyina akaba yamujyana mu mujyi. Yves ubu tuvugana we akomeje imigambi mibi yo kuba yashuka Niyori ngo abe yamujyana mu mujyi. Kandi guys, murabizi ukuntu Niyori we na mama we bameranye. Ese Yves kuri iyi nshuro yaba agiye gutandukanya mama n'umwana? Ese murabona bintu Yves ari gukora yaba ari byo? Guys, niba uri umunyamuryango, ndagusaba kugira ngo nuve hano kuri Venke Empire udatanze ibitekerezo byawe. Niba uri umunyamuryango, ndagusaba kugira ngo nuve hano kuri Venke Empire udakoze subscribe. Kandi ndagusaba ko ngo niba uri umunyamuryango ube wagira Nyamba inama y'ikintu yakora kugira ngo Niyori abe yabasha kuba bagumana. Kandi niba uri umunyamuryango, urabizi ukuntu Yves nawe yemera Nyambo bizahatari. Urabizi ukuntu Yves yemera Nyambo ku buryo atemera kumurekura gutyo. Ese guys, kuri iyi nshuro Yves yaba agiye guta Niyori mu mujyi? Guys, niba uri umunyamuryango, ndagusaba kugira ngo ube watanga ibitekerezo byawe, ubundi dukomeze tugenda mu zindi benesensi zose mba ndi kukugezaho umunsi ku munsi. Kandi murabona ukuntu bigoranye ko Niyori agiye gusiga Nyambo. Murabona ukuntu bigoranye ko Niyori agiye gusiga Tereza mu cyaro. Guys, Yves we yamaze gukora igikorwa cy'ubugwari. Yves ubu tuvugana yamaze gushuka Niyori, kandi tuzi ko ibintu byari kumushukira atari byo. Turabizi ko Yves imigambi ze amaze kuzigeraho. Kandi niba uri umunyamuryango, ndagusaba kugira ngo niba aribwo bwa mbere ugeze hano kuri Venke Empire, ube wakora subscribe, ubundi dukomeze tujyane mu bindi bikorwa byose mba ndi kubagezaho umunsi ku munsi. Guys, Nyambo arababaje, Tereza we ni ukurushaho. Ese Yves yaba azi ubuhemu bwe agiye gukorera umuryango wa Niyori ndetse na Nyambo wiwe? Guys, murabizi ko tudatinda mu magambo. Ntabatindiye, murabizi ko ibikorwa byacu ari byo byivugira. Ndagusaba kugira ngo nuve hano kuri Venke Empire udatanze ibitekerezo byawe. Kandi ndagusaba ngo niba aribwo bwa mbere ugeze hano kuri Venke Empire, ntuhave udakoze subscribe, ubundi dukomeze tujyane mu bindi bikorwa byose tuba turi kubagezaho umunsi ku munsi. Kandi kongera uruhe kuri episode. Ndabakunda cyane.